Nta no kunsuhuza, nta no kujya mu nzu. Uraza umbaza ibibazo bya Marayika nyine, tubanze tujye mu nzu. Si ubwahangayitse bingana iki ku buryo no kunsuhuza byakunaniye? Ubusambo n'ubugegera busigaye buburwa muri uru rugo. Amambere nabuze telefone yanjye ndaceceka, ngenda mbura udufaranga duke duke ndaceceka, ariko 700,000. Ndi kwitegura kujya ku ishuri. Nimva ku ishuri natangira no gusura umushuti wanjye. Umenye ko uri umunyamakosa. Nkahita mbura amafaranga. Kamukure mu nzira n'ubundi ni ukujya kubwira ubusasa risa ntacyo. Niwe wizize, si ubamfasha. Ibyo byose tuba tuvura stress, sibyo pe? Urazi Teresi? Manyu, nta soni? Urashaka kurya nako kwanga twe ntarabona amafaranga yanjye? Nta soni? Asugwaritse undi muntu akirira ko wari. Hey, ubwo mwese mbona mudashaka kuyama, ntacyo. Bwo buryo bwa mbere bwanze, ngiye gukoresha plan B nababwiye kare. Nta kuntu usanga kuri na plan C cyangwa Z. Ufungure urwo runwa rwawe ugire gutya. N'ubundi ko nakuramba kudapfa, ubundi wakurira nagera hejuru nkataruka nkagwa hasi nkapfa, kugira ngo nicwe na biriya binagazi Sarisa yagiye kuzana. Nakuramba kudapfa. Iri si ishyano ugiye ngo hehe mu ijuru kwenda iki? Reba Imana. Hari gahunda ufitanye nayo? Tutayigirana se. Aho uzi ko wasaze, abandi se bagiye mu ijuru batyo? Ntabwo mbizi. Nugera mu bushorishori, nugera mu bushorishori aho igiti kirangirira. Kirangirira se ubwo ibera ikigo nirangira mu kwezi nzahura nayo. Bwamanuka, bwamanuka tuvugane. Ngirente. Manuka yewe. Nyine ngirente. Ibyo tuvugane. Uze ntituri kuvuga, ntabwo uri kunyumva. Tuvugane. Vuga niki? Turi kuvugana se? Asa wamanutse. Ubu ntabwo uri kunyumva. Ndavugana n'umuntu watsumbye bigeze kuri urwo rwego. Kumbwira se nkapfa. Wanyweye ibiki? Nyweye amazi. Sha manuka. Nyine manuka nkore iki? Tuvugane. Iki se? Manuka sha, manuka. Manuka sheri. Sinkukunda. Nanze niba nkunda ko ngiye gupfa jyenyine, turajyana tubikundanye byanze. Ibyo gupfa se birimo? Ubu se urapfa plan dufitanye twarazisoje ko buri mu bikisheri. Urapfa tutari abana. Plan z'ubwoko. Sheri wambabara ukamanuka. Sheri wambabariye. Ngwino shabe, ngwino ubwo amaboko yagukunze. Ngwino sha ndagukunda. Yazanye umupfumu. Simuzanye se. Nawe wamuha. Ariko ubona ameze ne? Iyo mbonye mbona usa. Sha manuka izuba riri kunyica. Ngwino nkubwire ibya Sarisa, ngwino nkubwire ibya Sarisa ukuntu imipango yose yapfubye, yapfubye. Ngwino sheri, ngwino sha, ngwino ubwo mu mutima wagukunze be. Sheri wacu ukaza kunyicisha, ukareka kunyicisha izuba, ngwino sha be. Imipango ubwoko ki? Manuka sha sheri, ngwino ubwo mu mutima wagukunze. Ngwino yewe ibindi uremera nugera hasi. Wankunze. N'ubundi bikundanye birajyana, urira nawe uze tujyane. Ubu se urabona kuri aho ngaho, ngwino tururirana maze kubikubwira. Ngwino sheri, ngwino sha. Singukunda baby. Ngwino sha sheri. Ugiye kumbwira iki? Sheri ndagukunda. Ngwino nkubwire ibya Sarisa yewe. Bijyanye n'iki? Gusa ibijyanye n'urukundo rwanjye nawe none na Sarisa ukuntu tugiye ngwino ari kumubwira. Sarisa tugiye umva. Ibintu tugiye gukora ego sha sheri. Reka ujye wubaha. N'ubundi ariko. Erega ndagukunda nawe ndabizi ko unkunda. Ese ugiye? Manuka sheri. Erega ndagukunda. Manuka. Manuka rukundo rwanjye. Manuka sheri. Yewe. Gera hasi be. Reba ukuntu wabaye ngaho, ngwino tujye kumanuka tuve kuri iri zuba tujye. Se wambwiriye hano. Kubera twicarane kuri aho ngaho, ndabizi reka guhura. Sheri reba ukuntu wabaye. Imipango yawe si yakwiriye. Okay. Ubu birahindutse. Sibyo? Ibiki se bihindutse? Ukuntu Sarisa bimeze. Urumva? Sarisa niwe ugiye gukora gutera ubwoba cy'umuntu w'umugabo. Ubwo yagiye kuri uwo mupfumu hano ruguru bita Umutanzaniya, kandi abizi ko nta handi yari kujya atari. Uzi ibintu nakoze? Wakoze si ibiki? Ariko iyo umbonye ubona. Ubona ute si ibyo wakoze birenze ni ibi? Ehe, nakugendeye mugatubutse gutya, amafaranga arakora ahantu hose, ariko jya ubona n'abapfumu ntabinjira. Ndakubwira ko uriya mupfumu ari we wamwohereje. For real. Kandi wongeye kumbaza ubuzima, mbwira, genda ukora akazi kawe. Banza ujombe hano, niwe wamwohereje. Ntabwo ndi idage nk'aya maso. Iyo mbonye mbona nagenda amubwira ngo ajye mu ibintu bidakora. Then ikibazo kigenda kiriho amafaranga azagishireho. Ubu noneho mvuye ubuzima nje ubuntu kwe. Sinongeye kubona winagaritse muri biriya bintu. Ya, buriya nari ngeze ahantu hari indi, nari ngeze ahantu hatari igaruriro. Ikibazo urumva ivunduza ikimani, ujye uba munini kuri iki kibazo. Cyane ni kabisa, ndemeye none mfite ubwenge kweli. Waramutse neza, Kagaju. Mwaramutse neza. Waramutse ute? Oh, nanjye meze neza. Ah, Urugendo rwiza rero, patron. Ah, oh, merci beaucoup. Ah, ariko Kagaju, ya gahunda nigeze kukubwiraho urayibuka? Urayibuka neza? Okay, good. Oh, gusa ikintu ugiye gukora ni ukuvuga ngo iriya gahunda izirikane neza, tuzabikora kuriya twabivuganye, sibyo? Ikindi, uba ushaka kaminuza nziza uzigamo, iriya hari ahantu wiga rwose, njyewe ntabwo nahakunze. Ndaza kubikora. Ah, okay. Iki kijya mbere hano? Nothing, ntacyo kabisa. Bo, reka mbe ngiye ku kazi rero, turasubira. Okay, mwirirwe neza. Sawa, akazi keza. Ese Kaga, igihe nakubwiriye yuko ikintu icyo ari cyo cyose kiguhuza n'umugabo wanjye ntagishaka, ntabwo n'ubu uranyumva? Kuko n'undi ntacyo pe. Ntacyo? Kuri ntacyo. Azi iyo zikuri mu mafuti, ko mba mbona se wabuze aho ureba, isoni zakwishe. Gusa nongere mbigusubiriremo, nzongera ngiye kukubwira, nongera nkwihaniza ikintu nk'iki, hagati yanjye bizaba bibi. Ibyo byo bica bibizi, kandi nizere ko uri muranyumva neza. Neri, dore ibintu nsanze mu buriri mu cyumba ndaramo n'abantu ndambika umusaya. Ibise ni ibiki? Reka turebe. No, aya, ibyo byanayarereje, hari undi murana atari Salisa. Akadogo narumvishe ngo n'abagiye yaraharara. Okay, uyu niba atari Kadogo ni Salisa. Ibi ni ibiki? Si umugore wawe agashaka kujya mu bapfumu? Oya se kandi. Dore ni ibi, ni ibi. Uretse ko Dore ni ko ibi. yabivuga nkagira ngo ari gukina, yari akomeje buriya. For real, ntabwo wari uzi ko akomeje. Ncwe, dore disi ako bro, uzi ko utareba kure? Ariko ibyo ni icyo uburimo, umugore wawe nutamubuza ibi bintu bizagukora. Umva ndababwira ngo maze imyaka myinshi muri Kenya. Hari umugore nzi yashatse kubikora ngo ari kureba abantu bamwibye amafaranga. Umuryango, abana batanu barapfa, umugabo we n'imitungo ye irashya. Ubwo uba uri mu biki? Wafungutse hakiri kare. Si ubwo muba muri mu biki? Wambujije hakiri kare ntazongere kugera. None se Ah. yereka mpite muhamagara aka kanya Muhamagare rwose. bro. Kuko bino bintu ntabwo bishoboka, nta nubwo ari ibyo kwihanganira. None ahubwo uzashiduka nawe wapfuye. Ahubwo reka nze nzanigendera batazanyica muri iyi. Azamfate se irinze yikuraho. Wasabe no mu bigabo wagize icyo ukora ariko vuba. Reka nkubwire agenge, uyu munsi ntinarusohokamo, ubwo ararusohokamo. Ndababwiye ngo n'ibinanga rero n'inzego z'umutekano zakora. Uzi ko nari nibagiwe ko Mucyo yarangije telefone yiwe? Marayika amuhamagaye. Mucyo! Mucyo! Umva sha, Marayika ari kuguhamagara, genda umuvugire. Oui, sister. Ah, amakuru yawe? Nanjye ni meza ni ukuri. Ehe, turi aho, dore abahaje n'abashyitsi bakakubura. Ehe, bamushiriye aba yaje gusura akakubura. Ya, hamwe na Mutesi wasize tumeze neza, ariko umva nkubwire, hano hari Sultani hamwe na Mutesi. Yewe, umva nkubwire, nuza ndaguha viyuzi 100%. Mbaza ngo zimeze zite? Reka reka, ugeze kuri gate? Sawa, reka ngutwaze. Shashiri, ubu ntabwo wakumva ukuntu aruhutse stress zose nari maranye iminsi. Sha, cyokoze wakoze kubanyemereye urukundo. Umva sha, cyakora nanjye ndishimye. Uzi ukuntu nari narabuze ahantu guhera. Koko se? Ni ukuri si amahirwe mbona neza arikoze. Sha, ubundi njye rero kare hose rwose nari narayobye, ubundi niwe rukundo. Ngaho tuze rero, tuze tuze, sibyo? Nta kibazo bebe. Mva kuri Marayika. Marayika ngiye mbona wagira ngo ni na maraya. Maraya? Ukuri sinzi ukuntu mba mbibona nyine, ariko.